Urabyumva, mvuye ku kazi niyibye, ko nyine nawe kubw'uwo mwanya biba bikenewe. Rero nyine wambohora nkataha nkasubira ku kazi. Yego nyine sha, umwanzi w'ibyiza ni amasaha. Gusa nuko nubwo ndi bukurekure ndaba nkubohoye, ariko umutima wanjye urasigara ukunyishyuza. Wihangane, tuzongera n'ubundi tubonane. Basi se umutima wanjye usigarane iki kinyemeza ko uzaguma uri uwawe? Umutima wawe rero ikintu uri busigarane, wumve ko nyine nanjye ngukunda kandi cyane. Yego. Si ndi uwawe, ni ibyo ngibyo. Yego. Yego. Okay. Just look at me. Nsezeranye. Si uko umuntu ufite utuntu tw'isoni twinshi mwiza abakobwa. Erega umuntu ukunda umugirira isoni. Nanjye nicyo nkukundira. Nkundira ko utazishira. Ko nazishira? Nibyo byiza. Cut. Nawe nyine urabyumva, mvuye ku kazi niyibye, ko nyine nawe kubw'uwo mwanya biba bikenewe. Rero nyine wambohora nkataha nkasubira ku kazi. Yego nyine sha, umwanzi w'ibyiza ni amasaha. Gusa nuko nubwo ndi bukurekure ndaba nkubohoye, ariko umutima wanjye urasigara ukunyishyuza. Wihangane, tuzongera n'ubundi tubonane. Basi se umutima wanjye usigarane iki kinyemeza ko uzaguma uri uwawe? Umutima wawe rero ikintu uri busigarane, wumve ko nyine nanjye ngukunda kandi cyane. Yego. Si ndi uwawe, ni ibyo ngibyo. Yego. Yego. Okay. Just look at me. Nsezeranye. Si uko umuntu ufite utuntu tw'isoni twinshi mwiza abakobwa. Erega umuntu ukunda umugirira isoni. Nanjye nicyo nkukundira. Nkundira ko utazishira. Ko nazishira? Nibyo byiza. Cut. Buri munsi nzarusiga amavuta, nzabagarira urukundo. Komere mukobwa. Komera cyane. Ntabwo turakomeye. Ni amakuru uzi. Ni meza pe. Usigaye warigurishije ariko. Ntabwo nanjye ari njye, ni ubuzima. Niko isi dutegeka. Uzi njyewe si iyo umaze iminsi ntakubona. Bose mba numva afite ikibazo. Ute se kandi mubyeyi? Oya, ni uko nkukunda, uri umwana wanjye, nkufata nk'abana banjye, nta bindi. Oya, ariko n'ubundi urukundo ruba rugomba kuba buri hamwe. Yego. Yego. Ariko narumvishe ngo usigaye uri mu rukundo na Bella. Akase wa mubyeyi, ntabwo ujya ushirayo. Oya, ntabwo ari ugushirayo, nese ubu njye ngenda mpfutse amatwi? Oya, nta n'impamvu, akariho karavugwa. Nta kundi. Hanyuma se kagira inkuru. Ubu urumva mbega bari mu rukundo bya nyabyo? Cyokoza ntakubeshye, aha uriya mukobwa turakundana. Turakundana kandi buri umwe wese yishimiye undi, ahubwo mu minsi mike turabamenyesha inkuru nziza. Yego. None se buri Karame. Ariko ntunyumve nabi. Oya, humura. Rwose mbanje kukwiseguraho. Oya, nta kibazo pe. Buriya uriya mukobwa, kuzi ko mfite ibikobwa byiza by'ibizungerezi binini by'inzobe, wamushyira mu rugo ukabona ni umugore koko, buriya nk'uriya wamuciye iki koko? Ese Utaravuga, utarisobanura, mbega muri make nkuvuna amaguru, ko mfite abakobwa rwose, Wazaretse nkagushyingira akarabo wanjye? Uriya mukobwa ubona hari icyo atwaye? Uretse nawe na barumuna be ni abana beza, bakunda abantu, bakunda, bafite umuco rwose. Ukuntu nkukunda, mba numva naguha umugeni uvuye iwanjye, ni ukuri kw'Imana. Noneho wa mubyeyi we, ntakubeshye. Bajya bavuga ngo amaso y'undi ntabwo agushimira umugeni. Buriya mundangiye ni byiza, gusa nta mugeni wabuze umuranga, ariko nanone numva umuranga iyo abaye uw'iwabo, icyo gihe rwose ubu watinyuka kuvuga umukobwa wawe nabi? Ntago namuvuga nabi, ariko nawe amaso araguha. Ubu se uri impumyi? Kuko uriya mukobwa afite ubuhe bwiza buruta Ntaguciye mu ijambo pe, ibyo umbwiye byo nibyo, abakobwa bawe ni beza. Nta nubwo ari ngombwa ko uba ujya kubateretera cyangwa se ubashakira abakunzi, kuko ubwiza bwabo burigaragaza. Ariko nanone nubwo ari beza, muri abahanga bajya bavuga ngo ubwiza ni subjective, bishatse kuvuga ngo ubwiza buterwa n'uwubureba, ko kandi nta mushyitsi wa kare watashye ku mutima w'undi. Buri umuntu niwe wihitiramo, ugashima n'abandi bakagushimira, ariko uruhare runini ari we wabigizemo. Rero sinari mbyanze, ntabwo nanze ko umuryango wawe n'uwacu biba umwe, ariko nta kibazo, buriya ba Obedi barumuna banjye barahari inyuma. Wenda nanjye naratambutse ndagenda, umutima wanjye watwawe n'undi, nabo wenda ejo tombora izagwa ku bawe, ntawamenya. Erega abakobwa bawe ni beza gusa, ariko kiri hagati nuko namaze guhita. Rero dore duhuye, nari ngiye ku ifamu ya muzehe, yarantumyeyo, kandi uzi amahane ye, nshobora kugeraho nkererewe, dore ko yantanzeyo antumyeho. Nari nkubwiye nabi, ariko reka ngereyo. Ntariba, ariko uzakomeza ubitekereze. Uri mu bisheke se? Narinje kurebamo agasheke, none nsanze abajura barabimaze. Ni ingemwe zisigayeho gusa. Mumeze muti? Yewe, nta bidasanzwe, dore ni ubuntu bw'ubushyimbo bwari aha ngaha amaze iminsi ntoraguramo, byaranapfuye, ariko ndahari pe. Suzi ko se ubundi turi inshuti? Turi inshuti. Ariko hajya hacamo akantu ugasanga umuntu yihugiyeho. Rero kuvuga ni ugutaruka. Kandi ngiye nkunda kuvuga ibintu vuba vuba, ngira ngo urabizi. Mashyushyu. None ko ubizi ko turi inshuti, uzi ko nanjye mfite abakobwa beza b'ibishongore rwose? Nkaba mbona bawe ni beza. Ni beza. Wambwiye ibanga ukoresha? Ko mba mbona abawe abasore bababenguka n'iki, ye nkaba bicaye aho ngaho rwose pe, ntuvuge ko ari ishyari cyangwa ari ibindi bintu. Muri njye mba numva nanjye mbitekerejeho, nta banga waba ukoresha? Umva rero Joyce, Yego. nta banga nkoresha, ahubwo ibanga rihambaye ni ugusenga ukizera ko Imana ishoboye byose, bya bindi utishoboreye ko Imana yabishobora. Gusenga? Gusenga. None se ko nsenga nanjye, ubu nta kindi waba umpishe kweri? Oya, nta kindi kintu nguhishe muvandi, nta kindi nguhishe. Numvaga wenda hari wenda njya numva ngo haba imiti, haba iki. Reka, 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 reka. Igikundiro ngo Reka rero iki? nkubwire, nkukurire n'inzira ku murima. Nubona washyingirije umwana wawe ku biti, ku miti, ngo wabonye umukwe, kuko igiti kirasaza, ndetse ejo n'umuswa ukakirya. Mukobwa mwiza, genda usenge, ahasigaye wigisha abana guca bugufi. Abana b'abakobwa buriya ntabwo wabona uko wavuga umwana w'umukobwa adaca bugufi. Umwana w'umukobwa agirwa no guca bugufi, akarangwa no kubaha. Kandi ikindi, bariya abana bawe bageze mu irera rikomeye, ni uguca bugufi, ugasenga, ugasenga, ndetse rimwe na rimwe nabo ugakurura gake gake, kuko bamaze kugera ahantu biyumva ko ari inkumi koko ziboneye. Ni ukubatwaza gake gake, ariko ukabatoza no kumvira. Ese ushatse kuvuga ko ngendera nabi? Ntabwo urera nabi, ariko duhamagara Imana gusa aba ariyo iba mu byacu, ibe no mu bana bacu. Sawa rero, ngaho nibyo nakubazaga. Nta wundi muti, nta wundi muti, ahubwo utazanishimira gushyingira umwana wakoresheje imiti. Yego. Ngaho bye. Yego, urakoze. Uriya nawe ashatse kuvuga yuko se ariwe uzi kurera, ariwe uzi gusenga, ariwe uzi kurera neza. Ubu twebwe nta bakobwa baca bugufi dufite. Urabeshyera ubusa, ibyawe nzabimenya, reka nigerereyo. Niko Fonte? Karame. Nkubonye nari ngukeneye cyane. Kubera iki se mwana? Ubu ikibazo ufite ni ikihe? Gusa akantu uhuye nako muri ino minsi. Akantu? Uzi ko wagira ngo ni umugende wari ugiye kuntembana. Ariko nawe, mana yanjye, ariko uracyashyenga nka kera koko? Ndashyenga? Hi. We ntabyo uzi. Ubonye Joyce nk'umuntu twari inshuti, ngo yifata aze kumbaza ngo naba mfite muti ki nkoresha ngo kugira ngo abana banjye bakundwe. Ngo iki? Joyce? Joyce. Ngo umuti? Ngo umuti ngo nkoresha ngo kugira ngo abana banjye, abakobwa banjye bakundwe. Joyce ubwo yaje kubikubaza ibyo ngibyo? Yaje Se? kubimbaza, mbona ni nk'umugenda uri imbere yanjye ugiye kuntembana. Inshuti yawe magara? Pe. None se hari icyo umuhisha? Nta kintu umuhisha, ahubwo nawe umuntu wamubwiye ko naba mfite umuti nkoresha kugira ngo abana banjye bakundwe. Yabinjize mu gusenga. Ntibyaruta se? Eh? Ntibyaruta? Bariya bana be abinjije mu gusenga bamenya indangagaciro z'abana b'abakobwa uko bagomba kwitwara. Ako niko Yego. namubwiye. Rero yifata umwana wawe winjiye mu gakiza, yego, uzi Imana, amugereranye n'umukobwa we. Eh? Yumubwira se ko ibanga ari ugusenga? Aho hantu. Wasanga utabimubwiye. Nyamara ahubwo twatandukanye ambwiye ngo nanjye ngo ibanga ukoresha ngo ndaje nigerereyo. Joyce se? Joyce. Bose wasanga ashaka kujya Ahubwo mu bapfumu. Mumusengere cyane ataza gutana Fontere. Karame. Ubwo rero ako kabazo nahuye nako, njye numvise bimbabaje, nsanga mugenzi wacu agiye no kuzatana, akaba yakwerekeza inzira zitari nziza. Ubu rero icyo nguhayeho ikiraka, mutabare umusure ataratana, kuko twatandukanye ndeba atanezerewe. Erega nawe afite ikibazo. Iyo ufite abana babiri, batatu batarashaka, uba uhangayitse. Ariko Joyce nzi neza ko ari umugore mwiza kandi umugore wumva. Ndagerageza, ni umuturanyi wanjye, kumusanga. Ubwo nawe niduhura arambwira uko mwahuye n'uko byagenze, hanyuma ngerageze kumugira inama. Ni ukuri. Ndamugira inama kandi nzi neza ko ari buyumve. Sibyo? Kandi inama yawe ijya yubaka benshi. Yewe, reka rero ngende. Yego, ngaho ugenda amahoro. Yego, murakoze.